Se ku basore bafite chérie, dore Saint Valentin iragera. Aho kwirirwa umutembereza ku Kivu mumara amafaranga menshi, mutembereze ku kini ko mureba inzoka n'ibikeri byaho, habamo n'imisundwe mu birebe. Ayo mafaranga aho kuyica uyajyane, agende wayaguramo ubugari ukabucuruza, waguramo amandazi, ibyo ntabyo nzi. Ariko aho kwirirwa uyica, ujye ureba umushinga uyakoramo, kuko uwo wirirwa ujyana ku Kivu nta n'ubwo aba akwemera. Ehehe, ngaho uramugurira phone z'iryibiri, ngaho uramugurira isaha ya 18 bita smart watch, bamuguriye ikariso y'inkoko ariyo igahenda iry'itanu ni menshi. Amwita chéri, mon bébé, sweetie, honey. Ayo mazina wagiye uyita agafuka k'umuceri cyangwa k'akawunga. Ko namuhamagaye mwana agaha telefone murumuna we, bamubwiye ngo arambwiye ngo nawe. Iyo chéri wawe akunda kukubeshya, ntiyakubwiye ngo ugire ijoro ryiza, urasohoka ukabanza ukajya kureba yuko kuko bwije. Chéri, agapombo. Mon bébé. Hano. Warabamenyesha. Amabeshyo mugira.